igitondo kimwe mu gihugu habyutse kuri page z'ibitangazamakuru bitandukanye hari inkuru yawe ushobora kuba wenda warabirebaga simbizi ushobora kuba utarabirebaga wari uri hehe mu gihugu wiyumva gute duhe story gatoya kuko wabibona gute wiyumva gute kuvuga ngo Bushari yasanzwe aha isina ryawe ryatangiye kujya ku mpapuro z'ibinyamakuru ariko nuza amakuru atari meza noneho ku bwawe kandi wari ufite public nini gufata mu yindi shusho nziza hari ubwo buzima abantu bakeneye kumenya nk'umustar yuhuye nabwo aho kanya we wari uri mu ihesura urafungura ikinyamakuru cyose ugasanga ni Bushari imbere nje n'ukuri kw'Imana sibyo nje sinzi nekereza bitandukanye n'iby'abandi bantu kandi abakunzi banje baje bambabarira sibyo nanjye ndi Bushari ntabwo nshaka kubabo sibyo jewe nta kintu na kimwe njya nicuza kuri ino si aho kugira nje nicuze je mbibazanya Gasani nkamubaza ati kuki wanzanye kuri ino si uziko ibi byose bizambaho yego ntabwo nta bushobozi dufite weho ntabwo nta muntu uri Kiriku hano wasabye ngo Kiriku suka zika Katuna niko kasabye nyina ngo mbyara sinzi wo mubyibuka ni movie nta muntu hano wasabye mama we kamubyara nta muntu wasabye Imana ko imuzana mu Rwanda sibyo sasa njyewe nta kintu kimwe kwisi jya nicuza ngo ngiye ngo Bushari ngo nageze aha ngo mbaye gutya ngo ndicujije njyewe mu gihe mpumeka umwuka w'abazima ikintu cyose kiri kwisi ndazira struggle nta na kimwe bicuzamo nta kintu na kimwe nicuza mu broski impamvu ngiye kubyicuzaho byandindiza naziguma hasi nazizamo mvuga yo nguri nk'urugero so ya mbere ngiye yambayeho maje gusinya contract muri MTN sinzi niba mubyibuka cyane urumva karimo tunaririmba hano nicuza nari kuzazamura ndi muri nyakatsi yo ari amafaranga ariho ngende kwisi mugiye mumeka umwuka w'abazima ndonzazirya n'izindi z'ubusa urumva rero mugiye mumeka umwuka w'abazima imodoka izangonga mpfe none biriya naho biya bitane no kumva mu gitondo twe turi mu kiganiro ngo mutipe ngo yitabye Imana jewe ndi kiremwa cy'isi sibyo n'ibindi bintu biri ku isi byose byinshi nzabirema sibyo ibyo nazabasha kurema barabiremye abantu bagenzi banje sasa mu gihe nyiri ku isi ndi proud y'ikintu cyose kiri ku isi sibyo abi inzu nziza abe Kadibi sister Kadibi urenze mwiza abe Kabo nziza abe ikintu cyose kirenze pfa kuba kiri ku isi n'icyanjye nanjye mu gihe nyihumeka umwuka w'abazima byose ni byanjye ku isi yaba prison uzatinya se prison uri ku isi uzaba ushaka prison yawe se kwa dusofere n'ubu nagukitinya prison je nta kintu ninya ku isi nta kintu ninya ku isi nose ko ku isi hari ibiremwa bihari bitemewe n'abatuye isi bitemewe n'abatuye ari nabyo wazize noneho ibyo biremwa bitemewe n'abatuye isi uwo muntu utabyemera kandi byitwa ko atuye isi uwo muntu mufata nk'umukaparodi byatari ati gute nago none se ko ari ku isi y'ibyo biremwa azabihungira ese mu gihe nyine uko wabizizura cyabyemera nabizize gute birawo ibiri ku isi nago nakanga kubyemera none se nimbihakana nzatuma bicika ku isi wowe wavutse ku isi ikintu bita igihingwa imboga wowe imboga zagutanze kubaho ku isi wowe uzaca imboga ku isi wewe utazi n'uburyo zaje niba kugira temewe bambwiye bati zira mboga rero ntabwo wemerewe yego zishobora kuba zitemewe nkirinda kuzirya kuko zitemewe ako ntabwo nzazirimbura ku isi urabyumva nicyo kintu nshaka kukubwira njye ndi proud y'ikintu cyose kiri ku isi sibyo apana kuvuga ngo wowe ngo nuko utabishaka hanyuma si amategeko y'abantu nyina kubuza gukoraho no gukoresha byo amategeko y'abantu anduza gukora sibyo turi abantu nitwe dukora amategeko yego icyo ambujije gukora muri iki gihe niba umbujije ukambwira ati Bushido wikambara iyo shoes ya Dior iyo shoes ya Dior izo nkweto zinutse ibirenge sibyo niba ubimbwiye gutyo sibyo kandi iyo Dior iriho ikiriho ku isi je nta bushobozi mfite bwo kuyica sibyo yego wenda kuko ubimbwiye nzavuga ati ko wamungana ikirenge cyanjye nagifukiza reka iriya Dior mbe nyirinze niyo yambara ugasanga ari ukuri koko ibyo bakubwiye ari byo ninyambara ugasanga ari ukuri ibyo bibaye nibyo none se bizatuma nyikuraho ku isi
bizatuma uyireka aho ariko wowe wireka kuyambara je nshobora kwanga kuyambara ariko muri umuntu wanje uzavuka azayambara ntibamubuza asa nawe kuyambara nubwo nawe yarabakushije niba kitagufitiye akamaro wowe ntiwakiguza undi muntu undi muntu ubundi twese turi abantu sibyo kandi Nyagasani yaduhaye ubwenge butandukanye sibyo noneho ubwo bwenge yaduhaye ntabwo Imana izava hejuru mu byirimo ifite akazi kenshi birimo nayo hariya zakayo iriba kontrola n'akazi ntabwo biba byoroshye ntabwo izava hariya mu bicu nimba ari no mu bicu nimba ari hehe basinzi aho ngiye bafaka ngo ize hano ku isi izivuga ati ngo weho ngo genda gutya kandi deje yaraguhaye ubwenge icyo gihe ubwenge yaguhaye ntacyo buzaba bukumariye ngo ukoresha ubwenge Imana yaguhaye njye nkoresha ubwenge Imana yamaye ikindi kintu naba proud no njye ndi proud y'ikintu cyose kiba ku isi sibyo sister reka mubwize ukuri sibyo twese turabizi ko imodoka sibyo imodoka irica sibyo imodoka itanga umunyenga sibyo sasa nimubwira ati ntugende mu muhanda kuko imodoka yica wa muntu we nabwiye cyangwa we nabibwiye ejo mu gitondo kagendera ku kabordire k'abanyamaguru imodoka ikarenga umuhanda ikakwica ubwo ngubwo ikibazo kizaba kiri he nta kibazo nzambizi yuko imodoka yica ikibazo no kugiteye ku isi tuyisanga twayisanzeho ayo mazi twayisanzeho izo ngagi twayisanzeho imisozi n'ibindi twayisanzeho ibimera n'ibindi bitandukanye muri ibyo bimera mu cyo twari tukwinjijemo n'ubundi nuko harimo ibitemewe n'amategeko ubu ngubu kandi twabisanzeho tuzanapfa tubisigeho n'abandi babisangeho basanga n'ikibivugwaho ubwo muri ibyo bimera navugaga harimo n'ibyo twita ibiyobyabwenge byigeze no gushyira aho ngaho twari tuvuze so kuba warabisanzwe ukaba uzanabisiga bivuze yuko se utabihagarika cyangwa utabireka busha wabikoresha mu bwenge kubireka no kubikoresha mu bwenge nk'ubu tuvugana njyewe ikintu cyatumaga bamfunga njye narakiretse marijuana sibyo kushi narayiretse nta kintu mbaye sibyo meze neza ndabyibushye meze neza fresher ntabwo bimbuza guhoraho meze neza sibyo amahembe ntabwo bimbuza kuyashiraho sasa none se nk'ubu urabona nawe wasanze ko ari cyo zakubangamiragaho se nta kintu byambangamiragaho ahubwo byabangamiraga wa muntu ushaka kunyitaho weho urabona rero societe sibyo jewe nibyo narindi kubwira abagenzi banje hariya kuri radio station bari kumbaza kuri icyo kibazo urabona nawe sibyo ntabwo uzamenya ko ikintu ari kibi urumva uko utakigezemo kabisa urumva kubanza ugatrying icyo kintu ukakimenya koko niba ari kibi kugira ngo nahamye kari kibi none ikindi kintu ngiye nabonye sibyo nasanze umwana w'umuntu sibyo twese duharanira kubona ibyishimo sibyo byose dukora tuba turi gushaka ibyishimo none ikintu ngiye nabonye nuko buri mwana w'umuntu uwo ari we wese yanga umuntu mugenzi we ushaka uri abona ko ari mu byishimo sibyo urabona nk'uko wari ubivuze ngo ibiyobyabwenge sibyo ikintu kiyobyabwenge ariko cyatumye utubwenge sibyo ariko cyatumye utubwenge ni nk'urugero inzoga nayo bayishyira mu biyobyabwenge ariko ntibabuza kuyicuruza street urumva isigara ngo ni ikiyobyabwenge ariko street barazitambaza urumva ariko impamvu cyo cyitwa ikiyobyabwenge ni ukuntu we cyagukoresheje we wagifashe urumva njye rero ntabwo nkeka ko ari ibintu bibi cyangwa ari inka yacitse amabere sibyo ahubwo njye mbifata nk'aho ari ibintu byo ku isi twahuye nabyo twasanze ku isi urumva niba weho utabishaka iyahure nyabarungira ari genda ugwemo ujye kwa shitani uzagira amahirwe wenda usanga batamwe ibyo biyobyabwenge usanga binywera amaraso nawe ntabwo nuyahaga wiyahure uveyo ujya ahandi yigo niko bimeze ntabwo bifata nko kubuza umuntu uburenganzira gute kuba bashobora kukubuza icyo kintu kandi wenda wowe utabifata nk'ibiyobyabwenge ntumva ari ukubuza umuntu uburenganzira ntabwo mbifata nk'aho ari ukumbuza uburenganzira sibyo kuko umuti umwe wigira inama yo gusara sibyo umugani umunyarwanda uciye ntabwo yari yasinze sibyo yari muzima yari soba nibyo tujye tuvugisha ukuri tukarya imboga rero impamvu natabifata nk'aho ari ukumbuza uburenganzira sibyo ntabwo ni ikintu mba nakoze urumva
nanjye ndi kugikora mu gihe nyirimo ndi kugikora mba numva ari njye ugezweho sibyo meze neza noneho muri cya gihe mugenzi wanjye yambwiye ati kamukubita akanyafu ariko unatekereze ubashe gutekereza utari muri bwa buzima impamvu atari ukumbuza uburenganzira aribyo nshaka kugusobanurira ni uko ngera no muri bwa buzima bundi nkasanga kuko nabaho sibyo ibi byose rega abatipe bapfiriye ababera nibo bakurura ibi bintu byose sibyo bagerageza kutwereka ko ibyishimo birahenda kandi ibyishimo nta kintu gihenda mu byishimo